umva ni mukamwe kurabona iyi mvange iryoshe kuri Genda nashyizemo urusenda. Genda haze n'ukuri kw'Imana. Ikibazo rero ibingibi biragera. Ibingibi Siko twakunanira. turongera tuyibikana nitwongera no kubyuka umuntu yongera arya. Mwana wa wahaze. Nta bindi urya. Akira. Icyo nkukundira. Umva ni murekere mbabwira. Imipfana mu rugo. Nanjye ngiye kuzamuhima mwemeze. Niyicara yitotomba ngo abantu ni beshi. Nabo kwa Kanyana tuzagende tubazana. Turiya twana turambabaza nareba ukuntu tubayeho nabi ahangaye ibiryo bisigara tuzajyane nabo tubaza. Ahubwo reka nkubwire. Ntabyasigaye ngo dushe mu sorori mbashiri. Ko namwe murakabya. Dukabyeka. Nese ubwo ibintu byo kurya buri gihe mukajya mucura papa buri munsi. Ubwo sigiye wanungiwe ko ntabyo wamuri. Kutigeze ubivuga. Aba yahashye sibiye. Nese niba batahashye ni buri gihe adahaha. Gushinga ngereka nkubwire nzumve ntiririmo ibintu twaganiye yabimenye zara ko umunwa ntazawotsa njye nujya kumuhimukira nzabivuga ntabwo uzahimukira kuva kure namugize ntese igihe atahashye ntazajya reka ahubwo reka wazagenda aho bazana turiya twana tubaho nabi mu buryo bushobotse uzabazana oya kubazana kandi kubera abo baba benshi ahubwo tuzaje duteka tubashira ariko njye ndumva kubazana ari byo byiza ahubwo mwegura ko nibwo nafite gahunda yo kugira nkaza mbazanye ubundi se buriya ntibiga bazajya se bave nabakagiriye asibe no kwiba kamwe kanyara ku buriri kubazana nta kibazo ariko ikubica kunyara ku buriri nico kibazo aho mwerato wawe waje atarora singo waje utabunyaraho mbabarira so kugucyurira nemuje ngewe na kukwihangana n'ukuri musaza wanjye twose ibererimo aho mujye mureka ngewe rero ibiryo ndabihaza cyane ibi ahubwo kugira ngo ikintu twizima iyi mbuga nini tuzogura inkoko tuze duhaga ibiryo tuzihereza tworora inkoko se buriya wazimubanaho yazajya abyuka ninjoro ugasanga yagurishije ebyiri eshatu cyangwa yayiriye ko yagiye icyaka kimwe ugasanga imwe yagiye ngewe ubwo hari agatekerezo kubera umuntu n'umugabo utamufatiranye yazagera akaduhinduka cyane reka iriya mirimo ibiri tuyigurisha ahubwo aho kugurisha mirimo ibiri kugira tumwereke ko turi seriye kurabona imirima iri mu cyaro ariko hano harahenze kurusha iriya iyi mbuga ahandi urabona ni imbuga nini hano baduha ifaranga ngahita nigira kwigira ubukanishi ubu umukanishi ngahita mbona na perime nkaje ngutwara mu modoka mubwira kurakaje umuyombo ni wewe tukatanga hano mu mbuga hanyuma ngakuramo perime ngakuramo no kumenya gukanika none yaje gutuka tukamubwira n'inama tugasohokera he mugatwa yasinze iyi nzu nakayigurisha tukaguramo imodoka aje nkora igitagisi kuburyo tuzakiza iwacu ugiye birinduye buriya twabaho dute nose umuntu we nagenda agapfa reka nkubwire n'ubwo umuntu twapfa aha hantu ntabwo napfa ngiye kuhava ntabwo nzahava nzahamuzengerereza paka nanjye nurokuna ntuka akanyandarika akanyandagaza nanjye nzahamuzengerereza ntashobora kuhagurisha nta musinyiye urumva icyo nicyo cyane nanjye ikintu ndi kukubwira reka nkubwire inama nubwo yahagurisha uhamusinyiye ariko aha ni iwabo wowe ikintu twakora kugira ngo umwimure tumuvane muri karitsiye bamuzimo noneho tugende tugure ahandi hantu hatamuzi tuje tunamuhonda aho uvuze induru tukavuga yarananiranye ariko hano abantu baramuzi rero nanone nazagira umwako ahubwo twakishe kuriya se tukakire kuko urumva na biriya ntiyabereye ntabwo ahubwo isafuriya neza neza wamazemo wakomoye byose wakomoye nibyo mbona nabisohoye byose usezwe yangaye nongere ibingibi byipeze pake mbimare uriya mugabo nkiza bwa mbere nkigira hano uyu mugabo wa mbere wari ufite umunabi kurusha abandi nk'ukuzagahararo naramubonye ndavuga se mwarashakanye ucumbitse hano ngira ikibazo shaho se yasaga ati ko yasaga n'inturo yo mu rubingo ko ari ngewe wamwondoye nkamugira kuriya biragaragara yabanje kunshuka aranshuka ya matarasi abiri yose nagurishije akagenda akaza mu gitondo ndavuga ntireka nkubwiye sinderibu umwana wanjye reka kure n'abandi nanjye iyo utaza ugira ngo simba naruvuyemo mba naragiye nuko buriya wamaze gukura yajya avuga ukabona ngo akongera ngo njye nafashe umwanzuro arazikubiswe inkoni zawe ibyo bijyayo nafashe umwanzuro atahana inzoga kwa kundi yasigaga akaza agasanga ikirimo
nanjye nzaje nyuma gisukemo amazi nasakuza mutamubwira ngo yagitse amazi arigera imwutsemo amazi kibyutsemo nakirafuye ndavuga ngewe fuye ugira ngo ni intare iri mu nzu noneho ujyaho nari ndi mu cyumba nari ndi gutitira nkafata imana yanjye arasohoka muri iyi nzu ngo mpave ryari asobanya buriya buguru bwe yabutambika abana nyakutwa n'inkuba we afite ukuntu avuga agakarura amaso ukavuga none yinturira twica noneho nigeze kugikora agakojyo kiraza kirambika igikamba ya nkono yacu nanjye ndagenda mfata ikimonyo ngishira munsi yari yantutse nanjye nshiramo ikimonyo ubwo se icyo kimonyo wabwiwe n'iki ko bagishyira regishizemo kubera kinuka ndavuga ni reka agasaza kanuze kasemugeshi niko numvishe kabivuze ndaje aravuze ngo burya ngo unywe itabi ushaka ko mugenzi wa rivaho umutekereramo ikimonyo ndabyibuka kera nkiri iwacu ariko nakagome nawe ubigendera narishizemo karaza agashiraho hano mugishirira ndagenda ari kumuzanira ndamutekerera arakurura mbona amaso avuye mu mutwe ngo kino gikamba bamuhenze ngo nico banikiye ngo niba ari mu mazi ndavuga yimwa kamunzo yarapfuye yarakoroye yarakorangira ubwoba yankoni wari kumira yabona umugabo wari gusigara uri ikimuga gisenge none yakwishe kanirire bareke ngiye kujya ngeye mutera umujinya azajya aza mukubite mu mugongo uyiheka nikivuga ngo mbese ngo nturasa ndabantiyekeye umwana ni uko nabareze none reka mbabwire ikintu cyiza ko urabona umusigirire ko burya tukabimara ushobora kuzarakana tuje duteka kare kuraba yagiye duteka ibiryo byiza turye none udite dushiraho ibindi biryo bibi bite tuje kwijyanira niyo utashiramo umunyu yaza bikamunanira azaza akubyutsa ati ibyo biriho umubwira uti genda uhurumba ngo yareka nkubwire nabonye ibintu biba cyangwa guteka igitoki kigapfuka kiragenda kikabumuka icyo ngicyo igitoki cyapfuye cy'umukara akaje kijya kumva mu kanwa akaje kijya kumva mu kanwa kirimo kiranyerera zidahiye zitagira umuntu ndazazira oya ntabwo byose ari we wabyiteye si we wabyiteye ni wowe wabizi ashaka kugusuzugura natwe ntabwo ibyo bintu bizongera kuba hari igihe yankubise akamenaho amazi hari igihe yamenyeho ikidomoro cyuzuye amazi ndicara ndatitira mutaraza maze gutengurwa aramfata arangengera najya mu nzu biriya byose nanjye ndabyibuka nanjye nzamuzengereza amenye ko ibyo yankoze ngiye kumwitura ashaje ibyo bintu yarabikoze nyine kugira ngo mbeho ni Rurema yonyine yagiye indagira kinatinze kuza ariko ikintu nzamukora imwe zose muturuka inyuma mukubita umutego azagira ngo n'uwimwe ushaka kujya gusarira nzomukubita umutego abana injuna n'amutama babariraho kabyara we ingwe ziraryana njye sinatuma buriya munamukoraho nzajya mwicisha inzara ariko ntabwo nzatuma mukubita inkoni ziraryana narakubise agakubita nk'umutwe twibuye byananyweye inzoga twese si ukutujyana twese twashira muri gereza twese ukutujyana imitungo ikaribwa n'abatarayivunikiye kamere ku kintu cyiza reka tuje dukora hano umunsi mukuru bene wacu bose babe bari hano kubera ko rugenda kare baze turye asange twataramye twadandaye guca mu ntebe twicaye n'inzoga tuzimwe ariko ugutse agenda akanywa mitsingi ku munsi wa mbere kugira ngo urumva noneho n'imvura iraguye isa turajya mu bwato hano ntagupfa kuhagera dukomeze twiganirire nshaka kugira aje aza asange twadandaye mu nzu twishimye ntamenya ibyishimo biko agira ngo imiryango ni ukudukunda kumva turi kwigaburira we ngewe azageza asange nabaye gikara nari inzobe akantu ko kugurisha ntabwo mwagakomoje tugurisha hano tumugurira hano nzabyigaho mbanje kubona ahantu naguze utashaka kumbona oya nta kibazo ariko turebe amafaranga ahantu bazaduha amafaranga menshi kandi nta gupfa kuyapfusha ibyiza rero reka tubanze tumenye ngo wagura iki ubu twabipanga none ahangaha nabigapfa je ndikubwira nzogura imodoka nzahita nyigura noneho nimara kugura imodoka kugira nyiga mpita nyifata nzagura imodoka noneho nyige iri hano mu rugo yigire hano igitekerezo nicyo ariko reka basitiri mama banze rero n'ahandi hantu twagura n'ahandi icyambere n'imodoka niba utaravuzwe si ibicuma bagucaga
ko gerego usigaye se umanura amasanduku mwumva ko ufite nka bya bisiriko bamanurisha amasanduku kera kanagakoresha amakuru se amakuru ko ari meza njye nta kigenda babaye iki kigenda n'impamo y'Imana ngeze hahandi shitani yotera izuba ngeze hahandi shitani yotera izuba mfashe inkuba agasozi kanyatse ngo nyine waje muri Amibe restaurant iracyakora Amibe restaurant umwe kwa kazungu se bateka batogeje badakaraba baramufungiye umuntu yagize gutya abaramuhima ayi wowe acunga atetse arazana nyamwisafuriya reka rero yagiye kugaburira abakiriya abagaburira amafi agenda agiye kugura amafi bamuvangiremo n'igikeri yose atekane igikeri kinyamabondo nk'ayo yawe hanyuma ubwo agize gutya amaze kubiteka gitifu abagiye kuryayo wamutumye ifi amuzanira gitifu abagiye kuryayo niba bararuye nta matara ahari niba batarabonaga abatero ya nyamabondo akubita ku isana ashyira gitifu igikeri nyamabondo mvuna muto rero icyo nakundiraga ugwega ibiryo byamagaze bakaguha iby'igihumbi ariko nyine isukuye ntiwayibabaza oya ntabwo ni muri negera byaba ibyuya byajya biyamanukiramo ugapfa gufanguranya uyu bugari basonga bapfuna ntabwo ngo hajya amazi kabashiranye basukamo inkari ariko nyine bo barungura urahembukaga iyo haririye ariko nawe indwara ariko naho shaho iyo hageze urya nk'utorotse imva uhava amabondo wayahambira ubundi aje kurira akasiyani batangaga ubusabusa nubwo bagiraga isuku geregwa reka ibyo ngibyo byo kwa kazungu tubivemo geregwa reka nkugeze umusozi kanyatse wakwanje gute geregwa mama y'Imana wagira ngo nibye amateke y'Imana sinzi ikintu ndi kuzira kuri ya musozi ufite ibibazo se nawe kandi wahura n'ibibazo ahubwo birenze cyane nawe ukambara karovati si mu mibyizi wagiceceka byihorera nta mugabo utebezaga yambaye congo iyo ibibazo byaje n'imyenda yishyiramo mumenye wabyambariye uhuye n'ibihe bibazo nyine mvuga ukuntu bimeze urabona cya kigabo duturanye kimwe gifite rwa ruhara rw'iherero umwe ruvanyu ko rutsiye se uwo nguwo uriya mugabo tugize gutya amenye ko iwacu bapfuye undi hafi kugurisha itongo arangije abashyizeho abantu ngo bazacunge ngo mvuyeyo ngo banyice umuntu abaraje arabimbwiye kwicire si kuba wariguriye kuko ngo ngiye kugurisha itongo ishyari ry'abantu banyice ntayariye none rero geregwari ndagira ngo kugira ngo banyice njyewe niyice byibuze nzajye mu ijuru nabigizemo uruhare niyice ubu ngubu ndi gushaka rwose ubu tuvugana ndi guhiga urupfu ndi kuruhiga ndi kuruhiga gusa wabuze urupfu ndi kubwira ngo ndi kuruhiga n'impfu mwaziri mu iyi si ngushayigire se nturangire twakwesha se manzu ngura agasuru kugira ngo agasuru nkwereke ne kugira ngo bigende gute kugira ngo bigende gute dore nisugo wabuze urupfu niyikoresha ikinini cy'umuyapani nimba ufite ubushobozi bwo none se ko ari sumu yapanya ni sumu ya muntu ko ari sumu yapanya ni sumu ya ushaka urugupfa gute nturangire hari ugupfa uruguhebera hari urw'ikirago hari ugupfa wumva hari urwo kwimanika akaba n'urundi n'urupfu rugize gutera harya urwishe so n'uruye tatamiye urutoki ruvuye mu mavuta rw'imbumbuze batari basatuye ararwiroha rusandara mu maraka y'ikiraro umunsi niyo yagombaga yaragiye yajanwe n'urutoki ubwo rero jewe mbabarira ubwire ndangira uramike rwiza rwumutse nyampa amafaranga ndakorera ubusasi wowe nyica ndakwishyuranye urundagire ndakwishyuranye urampa ngahe ndakwishyura maze ufite inoti y'igihumbi sibajya bavuga ngo uyu muntu apfuye aragaruka nzajya ngaruka nyine kuko kwa ntacyo bimbwiye sangira agacupa inoti y'igihumbi mpanguranye unyica se ariko rwawe ntarubabaza uwo mbwira ufite amata urupfu rushimishije si rubagaye hari uwapfuye ari guseka ndaguha bibiri
wenda ntajya utarundangira ndi ku kinyoma rukaniga ariko se umva se Rusiwe urukumbesha dusanzwe tutaganira dusanzwe tudatebya nanjye nkabiteka umuntu watebeje guca yahura n'ibihe bibazo reka nkubwire rero ibibazo ubwabyo biratebeza nyiguriza hose igihumbi umva nkubwire muvandimwe iyo bije rero njye mfite ikibazo wa mubyeyi wamuvandimwe cy'urushako nashatse umugore anzanira ibigeragezo by'ibisekurume ibigeragezo bikomeye menza ruri hose mwana urabizi nari intunzi nari umugabo nibi ngibi ubona ndi gutebeza gutya ni inkovu z'imiringa sibyo ni za nkovu z'imiringa no gushushanya abantu ntabwo ari ukubashushanya ariko byibuze nibyandi byo kuvuga ati mfane rya fieri nahora yego umugore yagize gutya agafaranga ko nasiko twamuhambye atebeje ariko se ceceka umugore yagize gutya udufaranga twose nkoreye akohereza iwabo utwo nkoreye twose atwohereza iwabo nzagusigarana dukero sasa ndushora mu kubetinga nadushoye mu kubetinga wa muvandimwe we hagenda nka betinga harya senkani bakandikisha harya veni bakandya 70 nahoraga ikintu cyitwa udupari mu mufuka udupari ni udupapuro ugenda ukishyura amafaranga bakaguha bakubwira ngo Man United nda United nubona nagabuzukuru banje bumwe burebure yego uraburiye urabukiza arabirangiye noneho naba nicaranye n'abantu bakabona ndi kwimyoza benshi ntibamenye impamvu biteye kumbe mbonye message imbwira ati ukubite wahareba inzega urariwe ubwo rero beti imfatanya n'umugore nataha umugore ngasanga ikarisa yambaye mu mutwe uyu nguyu mu mutwe neza rwose noneho ubwo umugore yakamoza ku nkeke antura ibibazo kumbe nayo namuhaga ngo ayabike yestaga yajyana hehe ayajyana kwa nyina baragenda barakira baba mu nzu y'amadirishya abiri baba mu nzu y'amakaro barya amakaroni mbese byaratunganye noneho rero ubwo ngubwo nari mfite amadene wa muvandimwe we kubera ko kubetinga naragiye ndikopesha ngira amadene akavagari kugeza ubwo ndahindukira nkabona ideni nagaruka nkabona ideni najya iburyo nkabona ideni ibumoso nkabona ideni ibyiza muvandimwe yanumva ngo mwirimbi ntawe ujya kwishyuzayo iyo umuntu yapfuye ngo basigaye bagira isoni cyagiye babajije ngo nyakwigendera ngo hari idene yararimo basigaye bagira isoni ntibavuga kera baravugaga ariko ngo bagira isoni ukaba ushaka iki nyine njyewe ndashaka njye kwiryamira hari abandi baryama ibibazo byanjye birakemutse wowe shaka ikintu wamfasha cyatuma napfa wenda byoroheje ntababaye cyane urumva ariko ku buryo byibuze rwaba ari urupfu rubamo kwa kundi umuntu agenda agahona seka nkwere rero byiza nanone gupfa ukagenda ushanya amadeni y'abandi bantu ntabwo ari byabaye byiza nta juru wazabona nubwo wakurangira ahantu waja ukana ukicikirira ibifaranga ugashyikira amafaranga ukamanza wishyura abo bantu ubwo ni karitsiye y'umugisha karitsiye y'umugisha n'ahantu wagera ukafata amafaranga ukamanza wishyura abo bantu warangiza ukazagenda ugakora ibyo ushaka ukipfira neza ukagenda amahoro ubu nanjye duhubiranye ninjye kumanza kujya ngende mpazi inama y'Imana naho ndi gutinda ku isi nta n'ukuzayaduranyirizamo aho hantu wowe hari ikintu wahakuye je nari njanye inzara mujye mutanga ubuhamya buriya mufite n'ibisi kwanza njyewe ntusi ibimenyetso ni ibindi ntugereka amafaranga ndamenya amafaranga ntureba amafaranga yakwiye ko nta kazi ugeragera kwa maze haranye fotiki mu rugo barya ibyo bibazo noneho uvuze ufite njye naraboze narashize narakirengeye mu rugo baratekaga nkasanga barangije isafuriya bayoze abaga njye batetse nicaye mu mbuga bagatekera mu gikari
wowe n'umwuzukuru aje kuyogereza cyangwa murumuna w'umugore wanjye cyangwa bene wa uziko n'amabuko n'abandi bose bose iwanje habaye nivagavaga biravugwa ko umugore w'igisambo butwi bakana no kurira imbere mu maso ganjye ngo ikigore cyangwa cyaragiye kishebera amatama cyonyine ngo amabuno aragenda aratunuka ubwo nanjye Imana yavuze iti vayo umaze gusamwa ubwo ngiye muri Amibe restaurant wambayeho bibiri simbe nk'iki waza tukagenda nawe ukishikirira gashaka na ibibazo ufite ni ibibazo bikomeye kuko areka nante menye ngo ibibazo ntabwo ari hese ko ntayo ndi kubona umva nyine amafaranga ari he ko ntayo ndi kubona manzi utubuze ngo none se ni ibi byatsi bihinduka amafaranga reka da fata si ibintu birahinduka amafaranga agirirwa umva se umbwiye ko ushaka iki nshaka amafaranga umbwiye ko ushaka urupfu ubwo mbere y'urupfu tubona gushaka amafaranga oya weho rero ni urupfu ugiye gufata ugumurungu sibyo urashakisha ukuntu uguraza muri rashami kuko niyo heza kugira ngo ugire gute uretse nkweto urabona gukaba gumanitse hejuru mu giti uburyo wanagana ubwo rero wowe urashakisha ukuntu uragumanika ntabwo mvuze induru birakurira nushaka upfa impfukunyira none uragumanika ko biragenda biranga ukomeze uhanyanyaze utegereze ziko neza uwiteka arakugaburira ku iki giti ni mpamvu y'Imana byanga ushakishiriza hasi byanga ureba hasi byanga ureba hasi nutabona amafaranga ubwo uvuga uti nshaka amafaranga gangana gute yeteza ko nje oya tuvuye hariya nkubwira ko nshaka basi amafaranga nagashikiye ahangaha uko iyo nzira niyo nkubwiye kare nje nagashikiye nta nubwo n'ubwitegeko ko ndabona iki amafaranga none weho uje ufite ibibazo byago mafaranga wovuga uti nshaka miliyoni cyangwa miliyari urebe kutarayibona bandushyiremo wurire nta kuntu nta gusora waba ukora bikubwiye uko ngusobanuriye woho bikore urebe ko biranga shyiramo umugozi manike hejuru mu ishami genda uramanika umugozi umanika umugozi ugumanura none urebe hasi nubura amafaranga ibindi noneho ibindi kubaho burya ni byiza ariko na wa mugozi nawe uragiye muramwita ubu ntambeshye we manuka we mabere ya nyuko we sha aho nari nakize umutwe ni hano umutwe ufatamo hano bigiye kwemera reka ubwo se urupfu ndagusabye hari gahunda nari nihaye yo gupfa ariko byaba byiza wenda mfuye nyuma ya saa sita ahubwo se yambwiye ko nimara kumanika umugozi maze kwishyira mu ijosi ndi burebe hasi nkabona amafaranga. Sasa amafaranga yiko wapi? Mafaranga uko wapi? Wenda ya mafaranga ye ntabwo yumvi ikinyarwanda reka mvuge mu ndimi. Where are you going my money? Mafaranga. Icucu cyambeshye. Nze nkwereke uyu mugozi aho tuzahurira nzawumunigisha. Ahubwo ikigaragara umuvuna amaheto n'umurozi.